yani makumi na kabiri umurongo wa makumi na munani reka dusome ntugashingure imbago za kera izo ba sogokuru bashinze reka twongere dusubiremo ntugashingure imbago za kera izo ba sogokuru bashinze reka dusubire gutuma imitima yacu dusubire Data wa twese uri mu ijuru udukunda tugushimiye urukundo wabashe kubana natwe tugushimiye kuba waratanze umwana wawe w'ikinege ngo aze kudupfira kugira ngo tubone ubwami kugira ngo tubone ubuzima bw'iteka ryose tugushimiye ko wabanye natwe kuva kuwa mbere w'isabato kugeza tuno munsi tugushimiye ko wagize ushimye ko arinze abavuye hano bajya muri Tennessee bakagira amahoro Mana dore twese turi aha ngaha tubane natwe umuyobozi ugiye kutwigisha ibyo twigisha byose tubishenge mu mitima yacu uhindurwe n'ijambo ryawe kandi tubane na buri umwe wese Satani namugenderere akurikirana ijambo ryawe ikimurangaza cyose ukituhinde kugira ngo tuzagira ubwami bw'ijuru tuzabashe gushimiza imana mana tugaragara mu izina rya yesu Thank you.
Thank you.